nigeze kuja muntu umwe yarambiye ngo tuje muri sauna sinari nzi sauna icyo cyane se sauna niki naho nuko bati tugende tujye kware turagiye ndaharungurutse bacitse baze ni kwa shita habamwe dutara twumwijima tiwori hubona undi muntu namwira taho teze tuniramo gute ati turagenda hariya tuse kwihindura twambara agatenge na agatenge nyine koroheje ati nitumara twinjemo ese isauna ni yabagabo hatu yo noya nabagore tugira abantu b'abakristo bazaja muri sauna tibariho bariho benshi mukagira ngo dufite abantu na nabagore bibihuhuta ah ndakavuse ego umukobwa umwe ngo yahuriyemo n'umusaza mwamare guhuriramo nyamukobwa bamukozeho muze hatari ko wamwana we ati muze ninde wakuzanye hano tuzi ibya hano uri mu wiki kurishaganya gute general arahiye nzanja muri salo nigeze kuja muri salo ngo amare banishiza mukumba ngo baze kunoza mutwe mushike nsanga uyu mwana w'umukobwa pese nibike ngo arashaka kunoza mutwe wewe unoze mu mutwe wanje uyo umutwe wanje wose eh hati ni dasohoka none umwana w'umukobwa utazi yari iyo yaraye nibyo abamwe karagukurubukira mu mati muri bazima ariko muri bazima twaragiye tuje ikirumbi twama dusanga za mayimayi zose nkeretse yapfuye inzima zose zihagaze mu nzira zose twaza tubaramutse hamujambo ariko nyine namwe ko murumva hamujambo godoshike turinjira bara mutumare dutera haleluya turaririmba turaririmba turatamba turatamba no baza bareba aba bantu ni bazima ngo tuze guta bamaduheza mayi zitandatu baradushore ariko ubwo niho nagize n'ubwoba njewe badushore igihe twari twenyine twari kumwe na Yesu Kristo n'umwuka wera ntabwo heza aba bacu tiwaba babrifinze ngo nimarenga hariya badutomatike bana bacu basenzi nimureke nimumara abantu ubwoba tureke kuramusaba ababyeyi ngo baratumerera nabi gute bafite iki ibyatsi byomena umuntu inani umutwe ako nabyo ntibiza byoroha utiteguye utari umusenzi birakumena umutwe nyine yambaye ngamuhaye nuko nuko baragukaranga tutarinze kubisaba tutarinze mu kwiyiriza Yesu yaje muri twe hari ibyo akora tutarinze kubisaba none rero igitangaje nuko ibyo tubisaba kandi tuvuga ko Yesu ari muri twe nicyo kibazo iyo bibaye iby'ubwarimu hazaba agacerera abantu bagaceceka twari ku ijambo rya kangahe rya kane tujye ku ijambo rya gatanu iyo Yesu aje muri twe ikindi kintu cya gatanu azazana gisha atwinjiza mu bubata busha atwinjiza mu bubata busha tuzatwinjira mu bubata bibiliya ivuga ngo twari imbata z'ibyaha tukaba n'imbata z'amategeko tubatuwe mu byaha tukabaturwa no mu mategeko twinjijwe mu bubata busha ntaho twavuye gusa nuko ubu ngubu hari ububata bwiza
nicyo gituma mu gatondo navuze hano ndavuga bibiri ravuga ngo nitukira abacu twigenge ubundi mu bisanzwe imbata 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 ntizija ishaka siko bimeze imbata ntizija ishaka kandi imbata ntizirya ibyo ishaka kandi natwe niko tumeze katuhasoma atagira umuntu uvuga ngo nzanye ibintu bishya je nari mbata je nari ntumbi mazaranzura nimwumva yo mahoro Yesu yampaye abaroma ibice birindwi n'umurongo wa gatandatu abaroma ibice birindwi n'umurongo wa gatandatu Yesu jambo jambo yute abaroma ibice birindwi n'umurongo wa gatandatu amen ariko noneho titukitwara ariko noneho aho titugitwarwa n'amategeko kuko no neho ndi tugitwarwa n'amategeko oya ehe tukazuciko kurareba hirya zugumisha mwijisho kuko twafuye ku mategeko yari atuboshe twafuye ku mategeko yari atuboshe hanyuma nico gituma turimbata mu bubata busha nico gituma turimbata mu bubata busha gumwuka gumwuka butari bwa bundi butari bwa bundi bwa kera bwiki bw'inyuguti bw'inyuguti sema amen amen tuvuye mu bubata bw'amategeko n'ibyaha tubuvuyemo kuko byari bitubasha twahise twinjira mu bubata bwiki gumwuka hanyuma ngura kora ibyo ushaka ngura genda ukushaka uravuga ukushaka ngura ambara ukushaka turabatwa n'umwuka uracari mu batabwa bwiri kwa mbere batabusha turi mu batabusha bw'umwuka aza tubuza kugenda uko dushaka bibiri yabanga ntimukagende nk'imbura bwenge siko bibiri ivuga none yanavuze ngo umwuka naza sema haleluya wasabibusa azababwira ibyo navuze njewe ngo narangiza ngo abigishe ngo ababwire n'ibyenda kuba he takindi kibimbuza nuko ninjiye mu batabusha bw'umwuka wera ugenda uraramye gusa ngo ntabiza bigutera isesene mbere na mbere hahoze uwo jambo kandi uwo jambo yahoranye n'imana kandi uwo jambo ngo niki mu yandi magambo sema amen amen sema haleluya haleluya muracyari maso wovuze amen hari cyo gutwara amen uyiretse timpeka byo gufasha gusa wewe ngiye gusomaho musehe yasomye mwumve erega ukize gituma mubona twifata tukagenda ukundi ukareba hirya ibintu wari ukwiye kureba ukareba hirya ni ukubera iki turi imbata ubundi muri bibiliya harimo ubwoko butatu bw'imbata hariho imbata yagurwaga ikagurwa tibubizi bibiliya ntizivuga ko twaguzwe eh siko bibiliya zivuga none niye tutari imbata twaraguzwe none se uwakuguze ushaka kumubwira ngo nguzo ngo azagenda uko ushaka cyangwa ugenda uko ashaka tiwaguzwe pi uracyari mubise ngiye aho nirindi somo reka ndireke soma abaroma ibice bitandatu murongo wa 14 mbere ku buryo turi mu bata turi imbata z'umwuka wera
bibiri dabisemezira byakikije abantu bari mukuvuga ngo twarakijijwe ngo nubundu bw'Imana ngo twarababariwe nyine nyine twarababariwe twarababariwe nyine narababariwe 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 nakirashaho iwe narababariwe narababariwe nico gituma nzajya mushima nkuko ibikomeye akoze n'inyamibwa aragahoraho yarancunguye kugurukundo rwe sema haleluya yaraducunguye ngo amare kuducungura aratubwira ngo musobaho kubwanje musagenda kubwanje musavuga kubwanje musicaraho nzashaka musavuga ibyo nzashaka nimba mwemeye ko mbagura ndabagura mbagira abanje sema amen none none ukuzoza wigira uzibona ko wakuguze niko aza kubwira niko aza kubwira ukuza ugenda uzibona ariko niko yasaba yakubwiye Yesu Yesu kera ndikizwa takosikeraga mbuze kera ahacu njewe njewe gihe kimwe twigeze kuja mu maombi ngo tumane kuja mu maombi sinzi ukuntu nasohotse ngo nsoke ngo nze kugaruka nsanga umwana mukobwa yambaye jaketi yanje n'Imana yamutabaye iriya yo mu ijuru data wa twese jaketi yanje kurayambara wa mukobwa we ubwenge bwawe bwacuramye utora jaketi yanje ngo uyambare basha mwebwe ayo mahimba mufite muyareke tukazure nufatana n'umwana utari mushiki wawe sinyogosenge ngo umushizeho ukuboko attention mureke mubireke wamara ukamuhishate buriya muri mukugira no mu mafete ngo mugiye kwifotoza muhinduranya amakote buri imitwe yanyu ntipanze neza soni ukwe burarangiye wambaye ikoti kuraryambura ngo urihese umukobwa aryambara iki ubwe umwuka kandi ikibazo simbavuga abo hanze nta kibazo ntibaguzwe baracyari mu batabwo mu isi ko ndavuga twebwe haleluya twarabaswe tuzatugendera ku mwuka wera Amen. Tekere kareka. Mureke bazabadutse. Ubundi mbabwira ikintu nabonye kize gihesha umuntu gitinyiro, n'umwuka wera. Umwuka wera yari muri wewe, umuntu yaguhunga. Nzanibuka umwana w'umukobwa twasenganye. Yari mushenge. Niwe mwana nzambona wasabye ngo dusengane kubera iminsi yansabye ndaruka ndamwemerera. Umunsi umwe yari yarampumbiye umwana. Umunsi umwe tuzagutara amahantu ngo arangise we aravuga ngo arataha mu ijoro saa munani turamubuza waretse ngo yaragende noneho ngo agende abahungu baramuherekeza bamwe baba bandi baramuherekeza ngo bagere imbere baramubwiraga batariko nubwo tuguherekeje mumbabare kuvuga gutya ko ndigisha ijambo ry'Imana hari ibintu dutinya kuvuga kandi biri mu kuba ngo bagere iriya wa mwana w'umukobwa babahungu baramwaba batariko kandi twaguherekereje ubusa ndagira ngo murumvise ngo amare arabareba arababwira ngo mubanze murebe ko ndi umuntu mundebe nimumara kubona ko ndi umuntu murabona kuvuga ibyo muvuze noneho ngo ababwire gutya bamabigirayo eshe se mama abaye diamond ko ndi umuntu Hallelujah! Hallelujah! Bwana sifiwe! Bwana sifiwe!
asa kusa mwabantu bakaza bagutinya ngo amare bamabagira gutya batese uvuze gutya mundebe apana gakwigira mundebe ko ndu muntu nibo baje kutubwira amakuru bamabagira gutya tuturashise ngo baze baratubwira bati ye tuhuye n'igihume cy'umwana w'umukobwa ndiyo amen hallelujah we mwe ibintu murimo hakubati mwarese tukihagaciro vrema twaza twifotoza amafoto y'abakristo meza abantu bakaza bayagura tibizoba abantu barimo kwifatisha amafoto ukagira ngo ni amapepo shini mu kwibaza abana b'abakristo bari mu kwira ibi bisobanuri niki bisobanuri oye ayi bangutekereza ngo umuntu agiye kwifotora uko bisobanuri hasha mureke twifate n'ukuri kw'Imana sema amen hallelujah ukawa yesu ufate pose abantu nibabona pose ya bavuge bati uyu ni umukristo wa yesu kristo muragiye mwegamiye ibiti bamwe ko barareba iriya abandi iriya ahanyuma ukubani ahaha buri muntu uvuga ngo ni umuturage narize amashuri mu buryo bwiza hanyuma naragenze nageze aho utaragera turagendera muri bato trene nturayijamo turagendera mu bwato tururira indege turazamuka muri esansene ngo ugere kuri etaje ya 300 wari wayigeramo none turagera mu kibuga cya Kanombe hariya nturahinje numara vuye ngo no bashaka kugira ngo mbitera bwoba ngo kuriya ngo ntiyize narize igifaransa ndakizi n'icyongereza nacyo abantu baba bavugana ngo banishe n'ubimenya n'ukimenya yandirimba ivuga ngo mwami kubaho ndagufite ngawe data we mfasha mfasha ngiye gusoza Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Twaba tukiburiya tutabaswe n'umwuka kurwana no Rwanda pe. Pe. Umundi nana. Undi se ataru wewe mundi opfa kukurira ugace nta mwuka wera umuntu akakurira gusugaceceka ubagira umusaya gutya habana birira bihakana ngo nta muntu woza kwibwa batagufasha amaboko none se yoza namara ngatera haleluya abana bagiye gusenga umunsi umwe
baje gusenga amare gusenga aba bandi barabatera sasa bazijoro barampamagara bataba bandi baduteye bari he batere bari ku muryango ni bangahe bati ni batatu mwebwe muri bangahe bati turi umunani muri basha ko muratitira abantu bangana gutyo n'abantu batatu ni murunguruke murebe ko afite imbunde niba ari imbunde ndazenguruka nze guhamagara polisi niba ari ibyuma ibyuma gusa mukingure gahoro mutuje mubabwire ngo nimuze hanyuma mubaha amatelefone mubone uburyo mubafata ndaje ndaje iyo si intambara y'amasengesho ni intambara yo gufatana nuko mpamagaye umumama umwe ngo ni merite gira vuba vasa n'imodoka abana batewe kubatabara yari igikariko imerite yari umurabyo w'umugore ti yari umuntu twageze tujana kamenye ko najanye n'inyo imodoka yama yatsaraje ndababwira nimugire vuba avana makingure bama bakingure harimo abana bari baragize nane murabyumva ko nshatse kubwira mumeze nasanze bamaze kubahambira barakingura bare gukingura barabinjiza nyine ibintu byose amabishira hari ti mubyigize hariya amatelefone muyashire nkariya hariya babona uburyo binjira niba mara kwinjira mwama mufukama mfite strategy yo kubafata nasanze bababoshe ndagana nja kuzana polisi abaza desi nimwe mwafashe abantu bati n'umushumba watubwiye ngo amare bamabanda musa ngo mushumba ngo uri umugabo kuni sawa hari ibintu byo gusengera hakaba n'ibindi by'amaboko hinyo nuko niko bizabigenda abantu bigeze kudutera mu rusengero nyine bagize imitwe iremereye ngo amare baratwinjirana mu rusengero ngo arangize representant aravuga ngo nibahumirize basenge cyampangada dusenge amapepo yaje none dusenge ati dusenga hamagaye umuntu ngo ngaye nasenge uwacu arasenga nawe arasenga mama humiriza nje na mamba maso cyumana sinje wamutabaye uburyo wacu yamaza aza kumukubita ikofi ahumi none wewe wabuhumirije ariko uzurushirwa umuntu uhumirije ngo aze kumwegera gutya ndi maso wewe uri kuragira ngo nahumirije ndamufata mufata nyine mu buryo bwo mu mubiri apana bwo mu mwuka ndamusingire uko wabibona ngira ngo urubaraga kubera ikarate narigize yasigiye akabaraga ndamusingire itonde turi bazima tubone gutya Yesu Kristo yaratubase ariko abaye nka yigirayo turi bazima erega nibyo sema amen haleluya umwuka wera we umwuka wera yanguye ku bindu byinshi nawe yabigukuyeho tiagira umuntu uzoguenda ngo ukore ibyo ushaka reka umwuka wera kubera yuko ari utubasa ububatabusha bw'umwuka wera sema amen mutega amatwi bumva icyo ari buvuge so murongo wa 15 da harya nyine maro murongo wa 15 nuko tugire dute mbese dukore ibyaha kuko tudatwarwa n'amategeko ahubwo dutwarwa n'ubuntu dutwarwa n'iki kibikabeho bari abantu bari mu kwigisha iby'ubuntu buriya bazababesha ubundi tuvuye mu bata bw'ibyaha tukava no mu bata bw'amategeko twabaswe n'iki n'ubuntu siko bibiri ivuze twagiye mu si ubata bw'iki n'ubuntu biriya bahohotera gusa bazabahohotera ibyo batazi ngo twara babari ngo turi mu buntu kandi turi mu bubata bw'ubuntu ubuntu buratubase turi munsi y'ububata bw'ubuntu nibwo budutegeka sema amen siko bibiri yivuze none se aho nyine gusa ubuntu ni Kristo bibiri iravanga ubuntu bw'Imana bwageze gute ngo bugira gute butwigisha kugira gute ariko banza kutuzanira iki agakiza kandi ubuntu ni Yesu Kristo
singega muri byo ngivyo ariko nabyo nabyo turabizi nize bibiliya muri 93 nize iby'ubuntu 92 nari kalemi nize iby'ubuntu basha tibakazabesha mwe muza mutubaze tubabwire vugaho tubabwire turayasa ayo makuru sema amen amen baraza ngo nje bondwara ejo twazanye ya modoka wari waduhaye watwazanye mu nabantu ngo amare baguma kwidobetsa bari dobetsa bakazabaza ibintu bagabaza ibintu ndabwira ntumba babwire iyi modoka ni yacu mwayinjiyemo kubera ko shoferi yabidusabye turemere nimusubira gukorora murayivamo ngo barishe faranga nama mbabwira ngo mbabwije ukuri shoferi arabasubiza amafaranga aha ngaha murasubiza bara banani aba bafrere batanga ibintu byo gusoma batangiye kubaza namwe sinshaka ibyo mwibyo higari ari gecho kucecekesha ibintu se Paul musumwe ngo Paul yagize umugambi kuja kuvuga ubutumwa mwuka wera amwe ngo ndanze kukuma ndanze haramwe uko zatwangira haramwe atoya garuka ngo Paul yamwe atese kungiye mwivuga garuka mana yigeze kudutuma ahantu bamwe ngo nikirumbi muri bamaye umwaka warushize nta muntu wakandagira imana iratubone tuje kubabwira inkuru turanga bucira tubwira ati nimugende turanga ngo bucira tubwira aho nari reveraga ndayibwira ndari ko niye utazugera hari ibintu watwimye nubwo twaremwe mu shusho yawe tugasa nawe hari ibyo watwimye hari ibyo imana yatwimye nukubera hose rimwe kandi nti dushoboye byose ibyo yarabitwimye iriya nayo niyo ya mbere yagiyikira nyine ningaho yatunumungumije nuko ndayibwira ngo nditugenda sinjana aba bantu ndi revera abantu ntibuza gupfa kwezi kwa gatatu kwa kane kwa gatanu kwa gatandatu iratubwira ngo ubwo mwanze ngiye kugenda namanje mu masirikare ndabwira nti tugiye kuja ikirumbi hehe ikirumbi ninde wababwiye umwuka imana niko yavuze haise muri bazima turi mu bubata bw'umwuka umwuka yavuze ngo tugende barambwira bati serve urashaka ko tukwica nti ni bibiriko ahubwo munice imana itaranica baravuze turagiye dupanze programu huyu arabizi n'uwe wacu twagiye ikirumbi ngo buce turabanda babwira turagenda nuko dusezerana n'umugore dusezerana n'abana n'itorero turasezerana nyine urumva nta bindi byari bisigaye madame nyine yaravuze ati ibyo wakurikiye birageze gesho gufa kirageze nubwiyahuzi bwawe utayabana kurwahi ntimbatereye Yesu nawe muzomenyane ariko ndango ni y'Imana nshaka tugenda ikirumbi turi abantu batandatu turagenda twandika kandi ko ahantu bazagasingira bakamenya ko tuzaza Imana iriho yego sema amen haleluya kubera iki ko naja mu bubata bw'umwuka wera yari yatubwiye ngo muragenda twaragiye tuje ikirumbi twama dusanga za mayimayi zose nkeretse yapfuye inzima zose zihagaze mu nzira Zos twaza tubaramutse amujambo ariko nyine namwe ko murumva amujambo godo shike turi njira bara ese yo nguru nganzi nzano no isoza ego abantu bakunda makuru yenu ko ndavuga iki singuru ko ndavuga uburyo umwuka z'abantu umuntu akaba ari ukugenga akakubwira ibyo gukora akagutinyura akakumara ubwoba akakubwira ngo hariya ndahakujana nkugarure kugira ngo imbaraga zanje zigaragare sema amen haleluya turagenda turashika tumare gushika baratwakira ngo mamare kutwakira nimukubita ingoma vuba vuba tujye mu rusengero tubabwira iby'Imana yavuze aho twari kutubwira abapasite ariko turabwira ngo icyo tuzi ko dufa twaje dufa ariko turafa tubabwiye turinjira mu rusengero bataho ngani muvuga iby'Imana babwi reka mvuge kimwe gusa ndababwira ngo Imana yaratubwiye ngo ko murashaka kuza gutera nimutera aha ikirumbi
kuri murere ntiyasenyutse ubu hazosenyuka batese hari abasirikare mufite hariya nubundi barategereje nimara ko twica nabo bazotera nubundi nda no kugasiga ntacho twari tukigasigiye ni hahandi aho ugakotura madirisha ni mayizo seziriko zirareba gutya ariko turari twa ipendo ya pen tubavuza ipendo turatamba turatamba ngo tubare dutera haleluya turaririmba turaririmba turatamba turatamba no baza bareba aba bantu ni bazima ngo turangise mugabo umwe afata ijambo aravuga ngo aho mwavuye ngo ntitwari tuzi ko wavuye umukirisitu ati cya kabiri mbabwire ntimupfa ntimwogwa hano muzofika indi gihe apanike amen ati ibyo mwavuze byose byose nta kindi imana itatubwiye ngo tuze gutaha bamaduheza mayi zitandatu ngiye gusoza ariko nyamuna nakandangirizaho mbeze mushumba ese turi kumwe sema amen babiri imbere babiri hagati abandi hari baravuga ngo igituma tubahaye aba bana n'abana bacu hatagira umuntu uca hirya akaza kubagirira nabi mukavuga ngo ni twebwe baradushore ariko ubwo niho nagize n'ubwoba njewe badushore igihe twari twenyine twari kumwe na Yesu Kristo n'umwuka wera ntabwo heza aba bacu tiwaba babrifinze ngo nimbarenga hariya badutomatike none ndacyariho imana ihabwe icyubahiro haleluya nariko mvuga kubatwa n'umwuka wera ariko ntukagerageze ngo urajayo bazakumena umutwe umwuka wera atagutumye aho simvuze nka neza umuntu umwe ngo yaravuze ngo bigishe kwizera nawe ntiyakumva gusa yumva guciye nyuma y'amatwi ariko yamagenda hari muri sange ngo ashike ahantu muri sange haba amavubi yamagenda ku gikodo cy'amavubi ngo bavuze ngo kwizera ngo tuzofata inzoka ntacyo zizadutwara amazi ayakoraho amavubi yo muri sange ya saa sita bakuyeho umuntu bikore yabyimbye amatwi amaguru abantu bazaba umunezero uzushira vuba hariho abantu batazi kubika umunezero ngubwire nk'iminsi itatu buriya iyo umuntu yanezerewe neza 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 umunezero umuntu azawugendera nk'icyumweru ukaza ugenda ukaza ariko umunezero ni uwa mbere mu isi y'abazima narahumiwe nicyo kintu kiza gitera ibiro byinshi umuntu yaza akandagira ukaza wumva uraremereye umunezero aho guhura n'umuntu ubabaye ntuhura n'unezerewe hura n'ubabaye wowe singorane soma 18 wa naho gusa nimara wabonye ni cya gice cya gatandatu 18 twinjijwe mu bubata busha bw'umwuka wera wahabonye da ntukazo wakura urutoki nga wa mugabo washize akatsa hasoma ngo gatakare ingorane ziba zirabaye cyanditswe arahebura kabisa ngo baruwe baramaze ate se niki ngo aho yasomaga ari hashize akatsi ngo none kahavuye yewe bawe soma date 18 aravuga ngo maze mubatuwe mubyaha mubatuwe mubyaha muhinduka imbata zo gukiranuka muhinduka imbata zo gukiranuka haleluya
bibira ngo Yesu niwe gukiranuka kw'Imana none ngo nawe yaduhindukize ngo twahindutse gukiranuka kwande kwa Yesu. Yesu yari muri twe, jambi yari muri twebwe, none tuvuye mu bubata bw'ibyaha duhinduka imbata zo kugira gute zo gukiranuka. Twari dukwiriye kubigisha gukiranuka ngo tweze ubundi ese Yesu yaregiye usuvuga nabi Yesu yagiye usubesha Yesu ariye usawiba Yesu yagiye usunanirwa gutanga Yesu yagiye ariko tuse tubazanye amakuru yabyagenze gute ariko twaririmba makao yetu ya Kao mazuri ya jabo tutafurahia tutashangilia tuishimilele na Bwana ariko yasohoka yavuga inabi ukazugira ngo none niwe wayibumbye ariko nigeze gusanga Muma mumwe nari nkiri mu Burundi muyinga none ngomare baramufata ngo yibye umama nyine ko murumva namwe aho mpa nshaka nko kusha dushaka nko gusa murabyumvise nuko baramufata ngo yibye bamutwaye ngo ndibi mbonane tise mbena tuyu mama yabayiki ko numujuru sako tutagira abajura babagore kandi yeme tare ko mwakwitonze nkababaza umugabo mwe yamamwira ngomenana ngashaka ko nawe tukwita umujura no numva zamuye kandi nkakasiri kwikara zamutse mutwe no bagize kuba bafashe umuntu nzi uri ha utaza wiba bagize ko bamufashe anshiza kubujura numva umutima urambwe aho gahari abantu nk'ijana magana atatu umutima amumbwira ngo umubake kandi nibamufata nyine ubwire nawe ubereke asone ndamubwira nti mwebwe ni mumumpe nitumara turavugana ngoya igihe nyine ndakata ubundi nje nanga karengane mu isi y'abazima nuko azira nuzira ka iyo umuntu arenganye sinza mbaza na kera nageze nsanga nk'uwonzi baba kubita karwana narangiza nkamaza ni sewe ko tutsinze urugamba byari byabaye gute habaye iki kwa makofi nashikiye mu makofi gusa nyine nguja kogera we ntazagira gute tiyambura uri mubiki itamuruzi nuko noneho numva gatima karambwiye ngo hangaho umuko bavuga ubutumwa reba ukundi ubikora nama mpamagara umuyobozi w'isoko yari umukristo wanje ndambwira Festo fashe uyu mumama umenye ikibazo cye nikikunanira ubone kuza kumbwira nuko Imana iratabara nyine mbona arahavuye yeme ariko nyine umare ndamaze semada wari wibye nyine Eje tena kurukima panzu mwini warundaye mugo waruninjije mukibazo kungu kukera kera mapepa yari yaje pa imbono buryo bagiye kugukubita kandi mpari nose wabo mukubita wari kera tsi warapfuye mutima nawe hoye simvuze ngo urwana hari ko nyine wamubakuraho nanga abanyabwo bamwisi nje umuka yaje kuza muri Kenya umunsi umwe twaragiye tuvuye gusenga mu gatondo kare ngo dushike polisi yamidufata ngo idufate ngo ntuzane ibyangombwa nje nari mbifite bafashe uwacu baba mutereye mu modoka twari bane noneho dusigaye turi batatu bandi babiri bama bahunga rwamare guhunga noneho nje ndasigara namange nankurikira imodoka ya polisi nje ndebe gaho bamufungira ndama tu amadota abantu abagabo ngo nshike mvuge gute ngiye nikurikira barambona bakambona ngo bageririya bama umwe yamavamo usasa wangu kwa nini ngo natufuata
ndabwira ndabafashenye mwajanye mugenzi wanje none ndabareka ati njira tuni bundi nico nareko nshaka nako nshaka ngo ninjire hari kini nareko nshaka bama badutamo ariko wacu ngabona karatitira we kagubira ubwoba none akava ngo leta pesa kabaheza bibiliya niyo nari mfite birya muzehe ariko avuga nari mfite bibiliya bagiye gutwara mu gitaramo nda bibiliya tibara bakomanga wari kugenda nda bibiliya wagenda gute ndimambaza ngo pesa ngo ngo sasa ngo zurete pesa tingize ngo sasa ngwi ni pesa none ko mvuye gusenga urashaka ngo we pesa nari nagiye gucuruza mu ijoro nuko baratujanye no niyo baza bafungira wacarambira ati urabona ziriya nkweto zirunze hariya ukundi tugiye kwinjiramo ndamwanje sininjiramo mfite ibyangombwa tibashobora kumfunga keretse bamfasha kanu kwisobanura ngo dushike nyine twije baramira ngo wewe ngwingi ya pare ariko nari mfite 50 y'amakenya nuko ngo ndanize batingi ya pare mbona bageze nti puja kwanza ndamandi banze hano none se kuradufungira iki huyu mugenzi wanje ngo weye wende nsingenda nitaye naje na mwezetu angariki hapa none unzanye ya note mfite 50 ariko nta tike ungabanyirizeho usigareho nanje njane erekani ko byagenze yakuyemo 30 aduha amashiringi 20 ngo amarara yamatugira ngo nize ngo tugende ngo atwereke aho duca badasubira kudufata barya bacu bagiye ngo bashike barabesha ngo njewe ngo nahunze ngo nurya wacu wafunzwe ngo badufashe ngo twamaduhunga wumve kandi ari twe twafunzwe murumva ubwo buryo buza buvuga muntu yakuzura umwuka wera akagira ubwoba bwiki bw'ubunyabakorono umwuka wera azamara ubwoba mwebwe musigaye mutinya ngo nturamutsa ngo umuntu ngo aragutaye ibintu ariko twabaye gute kwera nigeze kujya ahantu hamwe barambwira ngo nsanca hirya ngo ntibampobere ngo ndangije kuvuga ngo baramara amavuta ntingeretse atari amavuta amavuta ari imbere barandamusa amavuta ndeho amavuta arakorana imbere ya bana bacu basenzi nimureke nimumara abantu ubwoba tureke kuramusa ababyeyi ngo baratumerera nabi gute bafite iki ibyatsi byomena umuntu inani umutwe ako nabyo ntibiza byoroha utiteguye utari umusenzi birakumena umutwe nyine yambaye ngamuhanye nuko baragukaranga dusenge ariko tugira imbaraga sema amen haleluya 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 bibiliya ivuga ngo ntitwahawe umwuka wiki w'ubwoba oya kansome icyanditswe kimwe nsozi yemwe aya mvuze si makeya ubaye nk'uyafata yo kugirira akamaro umwuka twinjiye mu bubata bw'umwuka we ububata busha umwuka yavuga ngo nidupfukame tugapfukama yavuga ngo ryama umuntu akaryama nta kibazo umwuka yavuze yakubwira ati ryama neza uko aryama umwuka nta mafiyeri aba ku mwuka umwuka ni data afite imbaraga sema amen amen cyo gituma mubona abana bacu iyo bahabiruka akamavuduka akama akamagira gutya agasubira kandi yagaruka akamagira gutya sema haleluya haleluya bwana sifiwe amen umwuka ni wuzu dutegeka ni wuzu tugenga ni wuzu tugira ubu iyo tugenga Yego, haleluya Yesu ni Bwana. Yego. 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 Muka wera. Roho Mtakatifu. Yego. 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 Yego, haleluya. Man have you right away. Tore.
Hallelujah. Abamuzeho kuba aratambye. Timukazoza mubona twicaye. Ngo muvuge ngo twagize integenge. Ni imyaka. Mwuka wera zakorana n'umubiri. Zakorana n'umubiri hari gihe byanga. Tubona nkaba naje kuntubwira ngo ndarara neza. كلا كان يقوم بكيلين يانو أكا كان يقاتوني تيري هللويا هللويا وانا سيفي وانا هللويا سامة هللويا هللويا ماني شيمة يدو هاي موكا ويرا ماني شيمة يدو هاي موكا ويرا سامة آمين آمين هكذا تقول أنه فوقا قولكا سويزا قولكا هبا نابو كوبا خواب بوبا هوي هنو هاري همانو او نومو ماما ماني ويزو موغشا ماما wavuye nyabeke ninjiye mu modoka nari mfite nk'utuntu nsanga hariho bena tudutebe nyine iyo udafite imodoka bena ugatebe kazagasanga nuko ngo ambone ninjiye jese nari namumenye ahita haguruka aramira ngo icara hano tese kubereke atoya icara hano tese uranzi atoya namwe ariko nta ngorane reka nicara aha kubera ko twari twicaranye ariko namwira nti ufite agatima keza kuko ndamuruta jewe ibintu hari ibintu bitaza bina ejo mune ninjiye muri taxi ngo marengiye kwinjira umumama umwe ariko ni mutoya hari amabuye ninjire ngo nicare hagati barabahari umuntu barenga abakobwa ndabese nicare hagati yanyu timugiri adabu mwebwe daboro imyaka yanyu murangana n'abana banje none ndinjiye uko murava mu modoka umwe ngo ngwazaruka ngwinundukeho mwagiye mwibaha mukagira noneho shoferi ahita arabibona nyine abase iwaranze hatari ko mwakwimuke pasiteri muranimukira ariko mwebwe timufite indero mwira nicare hagati yanyu muri bashiki banje se mahambe mahame y'umwuka wera nawe kwa muja upfa kwibwadika aho ngaho gusa ariko reka sema amen haleluya rwandiko pawulo yandikiye abikorinto nimara niryo nsoma gusa umushumba azegera ariko naje ndavuze uyu mwanya si muto mukabyaramo ngaho papa abikorinto rwandiko pawulo yandika abakorinto ba mbere 6:19 ngaho da haravuga ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera z'umwuka wera urya tubaswe nawo ko twinjijwe mu batabusha bw'umwuka timuzi yuko imibiri yacu umubiri wawe ari urusengero rw'umwuka wari utarabimenya ndabikumenyesheje none nimba umubiri nimba ukigutegeka ukakugenga nturabatwa n'umwuka nubatwa n'umwuka uzamenya ko umubiri atari uwawe ufite nyirawo ugomba kugutegeka sema amen amen icyo ukorera akanza akavuga nigeze kuja muntu umwe yarambiwe ngo tuje muri sauna sinari nzi sauna icyo aricyo tanze sauna niki naho nuko ati tugende tujye kwareba turagiye mumare gufuka noneho ndaharungurutse ndacitse baze ni kwa shita habamwe dutara twumwijima ti wari ubona undi muntu nambwira taho teze tunaniramo gute ati turagenda hariya tuse kwihindura twambara agatenge ni agatenge nyine koroheje ati nitumara twinjiyemo ese sauna ni yabagabo hatuyo noya n'abagore tugira abantu b'abakristo bazaja muri sauna tibariho bariho benshi
mukagira ngo dufite abantu na nabagore bibihuhuta ah ndakavuse ego kavuge sauna aho aho umukobwa umwe ngo yahuriyemo n'umusaza mwamara guhuriramo nyamukobwa bamukozeho muze hatari ko bamwana we ati muze ninde wakuzanye hano tuzi bya hano uri mu wiki kuri shaganya gute sauna sha kwimpa ino vata ivuga neza reka umwuka wera haleluya haleluya agira ibyaza twangisha akatubwira ngo ugire amakenga ahangaha icyo udashoboye kuri urukweto wirukange nka yosefu yosefu yanarebye arareba ahangaha ndahakuribwa yiruka ngo akuri ikota ararisiga aravuga ati amaguru yo ndayafite uyu mugore ndiyo bakimfasha naba kirisitu icyo udashoboye iruke iruke hunga reka kubaza amakuru ambara urukweto wiruke nimugira ibyo mwanga mwukagira ibyo abangisha sauna jenara arahinza nja muri salo nigeze kuja muri salo ngo amare banishiza mukumpa ngo baze kunoza mutwe mushike nsanga y'umwana w'umukobwa pese ni bike ngo arashaka kunoza mutwe wewe unoze mu mutwe wanje uyo umutwe wanje wose eh hatini dasohoka none umwana w'umukobwa utazi yari iyo yaraye nibyo abamwe karagukurubutura mu mati muri bazima ariko muri bazima reka mbareke mani bafashe mureke tubatwe n'umwuka wera azadukoresha ibitunganye n'ibikwiriye mani baheze umugisha Hallelujah. None kubera ko ari kuri final. Sema hallelujah. Twaje twabyambaye. Hari umuyumbe muri kubona wambaye nabi. Twavuze ngo turatsinda Satani mu kubegwa. Uyu munsi twatsinze Satani mu kubegwa. Turamutsinda mu gisirimba, tumutsinda no mu maturo, tumutsinda no mu ijambo ry'Imana. Turanga papa. Murakoze twumva ijambo ry'Imana Data turagushimiye tuguha icyubahiro uri Imana ikomeye yuzuye imbabazi n'imbaraga muzamuke Thank you.
Kino. Are you one? Yes. Kino. Tara. Tara. Abantu b'i Burundi. Yes. Bari barimo hano. Bari barimo. Hite. Abantu b'i Burundi n'abanyegoma nibatambuke. Twese twakoranye uyu munsi. Nibihute rero, nibabanguke. Twavanze ingabo. Nibabanguke. Keneye gusigara igisenya amahoro. Keneye gusigara amahoro. Haracariho abanyaburundi n'abanyabuga. Abanyabuvira. Abakongomani n'ibigoma n'aba n'abanyabukavu. Nabantu ngahetaho bana sefiu bana sefiu ni parti mwiri raruguru yindiri nirindira niduhuza arikintu twubaka bino mugoro ariko ndutuzina gusanga twabyinye bwo gwigisirima ndacu bavuze ngo ukora iki sama amen ariko tukiye gusengera ku ntego mutwara sama ne haleluya tukiye gusengera hano kuno musozi imana igikose tufose aho kubita amaguru hasi iyo ba sport cyo kimwe n'izindi ariko iyo dufite iki intego bizaba byiza tukavuga ngo amen sama amen none gatugiye kutugiye gutaramira hano ikise abayumbe ko barabumva tugiye gutaramira hano tugira ikintu kimwe dukundura ejo tuzogire nyine tutekere tuta curanga papa aho Dawudi yarageze aho warugeze watangiriye hasi zamuka زاموك كلا تب أهونغا تب أركو ويهوت كلا يس كلا يهوت داو
Hanya ya Mungu kazi. Pia usiku waja. We'll be right back.
Ah!
ishimwe reka mbabwira gakurukeza umiwe satana vuyeyo nukuri nukuri nabyizeye muzumva ko nakandagiye kukiziba muzumva ko nzoza ngenda namaguru akomeye ndabashima imana ibaho umugisha ibindi nabyo imana irabibohora reka nanone nsabe umukuru w'abayumba zero nga gahunda ni ya senga ubira imana ngo ibituvuze twumve turagushimiye mana turagushimiye kuko uvugana n'ubwoko bwawe turagushimiye kuko wumvise turagushimiye kuko uhinduye ubuzima turagushimiye kuko wujuje amasezerano turagushimiye kuko uri imana yumva turagushimiye kuko ubikorewe hano bibaye ukuri mu izina rya Yesu umwami tugukomeye mashi tugushima amen Babona
Mahindi utavuna nini
Amen. Hallelujah! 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 Panda! Panda! Imana! Imana! Panda! Imana! Isafuga! Panda! Imana! Panda! Imana! Panda! Imana! Isafuga! Panda! Imana! Isafuga! Hallelujah! Panda! Taifa la mbinguni malaika taifa la mbinguni wataimba sese sao wakishangilia mataifa walio Yesu walio sinda dunia walio walio sinda dunia walio walio sinda dunia haleluya walio Fanya mbi